Neza. Okay, dutangire. Hi guys, mumeze mute? Murakaza neza kuri channel yanjye. Mureke twakire umuntu hano. Ko witonze nkaho witonda cyane. Ka gacano. Sibyo mwana? Nagarutseho. Agacano twakuraze tukagarutseho. Rero mureke twakire sister wanjye mukuru n'umubebe wanjye, umwana wanjye. Yaramwifunze. Anyemere se sha, reba nyina. Ariko se najya unyemera. Akwemere se, waramwifunze Muri paka. telefone. Yabaye Uri uwawe. kumva, uno mwana rero ni uwanjye, ni imfura yanjye. Uyu ni sister wanjye, ntabwo yanyemera mama wari hano. Twagiye ku Gisetso ndi kumwe nawe, sibyo? Twari turi kumwe. Wijire umwana wanjye kuko se mana yanjye we. Uri kumva, uyu niwe mwuzukuru wa mama wa mbere. Uri kumva, sibyo mwuzuku? Wihorere, wihorere, wihorere kobwa. Uyu mwana atuma dukora ikiganiro rana. Ndabona bari buze kumufata. Turashaka gukora ikiganiro. Bayigize ibiki? Afite ibitotsi cyane. Wihorere. Guys, wihorere. Mwihangane, abantu twabyaye nyine tuba Ni twararushye. uku nguku ngo ntawe Abantu uzabibona. twabyaye tuba twararushye, ariko reka nkubaze, abantu bajya bambwira ko uno mwana ari uwabo, abantu benshi bazi ko ari uwanjye. Ni uko musa. Eh? Ariko mujya gusa abantu benshi baravuga ngo uriya mwana wawe ugasanga ngo na murumuna wawe. Nyanya, oya, umwana wanjye asa na nyina, umwana asa na nyina. Ngasa nka Guys, mama. Rero nje kubabwira utuntu tumwe na tumwe, nyine nje kubaha story tea. Ubu ni tea time y'ukuntu njye na sister twakuze turi abana babiri mu rugo, twaravuganaga, ari mukuru ndi mutonya, ukuntu Turi babiri. Ukuntu yarwanaga. Ariko ma uje kunsebya, uzi ko yaje kunsebya aha ngaha? Oya, ntabwo nje kumusebya, yarandwaniraga. Ndetse nawe wabaga uri kunganirira. Hmm? Nawe wabaga uri Oya. kunganirira. Rata yakuze. Reka tumujyane are. Uyu mwana Arwaniriza se. abantu banjye, ntabwo yabyemera. Ntutange. Uyu mwana w'iwacu rero. Umwana w'iwanjye mucece. Umva, yakuze nyine atinya abantu, like ntabwo ari ugutinya abantu nyine, yakuze nta mbaraga agira mu mubiri we, ku buryo niba wamusunikaga gutya yahitaga yigwira. Rero ugasanga ariko yariyenzaga, yakundaga kwiyenza, akunda kwiyenza ku bana twigana, noneho bakamurusha imbaraga, njye nkajya gutabara. Neri yariyenzaga cyane. Uraguye. Rata. Ngo yari ari kubabeshya ngo, ariko ngo nagiraga amahane. Tujye tuvugisha ukuri, kubizi njye nakoze agira amahane vugira. Oya, wariyenzaga, ntabwo nkubwiye ko. Ndetse niyenzaga gute? Ngambwira nyine nk'igihe niyenjeje. Icya mbere ntabwo niyenzaga, bro. Nyagasani, umva, wariyenzaga. Ni urugero, hari ukuntu rata mu rugo twaburaga amazi, twajya kuvoma handi twabyitaga ngo ku kazu k'amazi. Hano sinzi hari abantu batazi ku tuzu tw'amazi badukurikiye. Oya, barahazi. Hari abantu Barahazi akazu k'amazi. Hari abantu baba batatuzi Umva kabisa. rero, twebwe utuzu tw'amazi twatuvomyeho. Twatuvomyeho. Ahubwo ikintu nuko Yarazaga. twarwaniraga utujerekani. Oya, wowe waragendaga ufite akajerekani kawe, ugashaka gutanga abantu bahari, ukagenda ugashyira imbere. None nari mutoreka. Kandi umuntu uzi ku kazu k'amazi, waragendaga ugashyiraho abandi nyine bageze, ariko we yagendaga agahita ajya imbere. Oya, reka mbwire igihe wandwaniriye. Njyewe Yaba cyagiye ku kazu Reba, k'amazi. twigana turakome, tugataha, twagera mu nzira, twagera hamwe bacuruzaga capati z'amazi, ugahita umbwira nkumva ngo fata baga, nkunda gusanga mu rugo ugasigara urwana. Bro, nta n'ikintu nari nakoze, nta kintu nari nakoze, gusa nyine abana kumwe bashwana, Abana ntibabura ibyo bapfa. barashwana Uri nyine. kumva? Rero yahitaga ambwira, agahita aba superhero: "Fata bag utahe, ndagusanga mu rugo." Agasigara ari muri ariko agira amafuti. Mbakubita. Impamvu sha wewe wari ubundi wari umunyabibaraga kuva kera, ewana nubwo ariko urabigira ibibaraga, ufite ukuntu ufite ibibaraga ukuntu. N'ubu nagukubita njyewe. Eh? Eh? N'ubu nagukubita. Sha, ubu byari kera ntarabyibuha sha, ko ubu umubiri tuwunganya, byari kera sha, kera nari Ubu nanutse. yankubita. Guys, nari nanutse. Kari hagati. Sinzabashyiremo ifoto, oya. Oya, uzayishyireho mbari siko nanganaga. Kera nari nanutse, nta n'umuntu watekerezaga yuko Uyu nzabyibuha. mwana yararwaraga nkamuheka. Urwego Cyakoze ni urwego ibyo ndabizi. Urwego Bro, yari ananutse. Nakuze ndwara. Yakuze arwara. Tureba, reba aho muri kamera arimo bimeze neza. Uyu rwo ari ako mwana we. It's okay. Ni Gilbert wo kwa Neza, Gilbert. Umva. Nyagasani. Abari turasoje abantu baragenge, nanjye ndimo, ariko wallahi nzakorana ikiganiro inshallah. Abantu mujye mutekereza kubera ikineri sometimes twambara nk'abasilamu, kuko twakuriye imyambaro pe. Ikindi, twize ku bigo by'abisilamu, twize kuri Antracome, twitandira. Rero ni twarabimenyereye kuba nakitandira kandi ntari umuyisilamu, ni ibintu Njyewe no bisanzwe. Kurya nkunda gukoresha intoki. Tunavuga akenshi ubundi nuko babidukuyeho, ubundi twitabaga na abe, urabyibuka? Babidukuyeho tukiri Babidukuye abana. Okay, tukiva i Nyamirambo baratubwiye, tumva ubu rero Kahise twinjiyemo ntabwo ari gahunda Nyamirambo. Karitsiye twinjiyemo, muri abakirisitu, ni karame. Ni karame na wicyankarame. Reka nkubwire, ni iki cyakugoye nyine ukuvuga ngo wenda tuvuge mu bwana bwawe, ni iki kintu wibuka ukavuga ati Cyangoye? Nyine cyakubabaje. Cyambabaje. Ndi umwana nigaga kwa Sina. Barakwirukana. Oya, ntabwo ari ibyo byambabaje, ahubwo nararwaye, ndarwara cyane, banyohereza mu rugo ngo njye kwivuza, ariko nari nzi yuko ngiye gutaha ngo njye N'abakasumu. kwivuza. Hanyuma naha njyewe nzi ngo ngiye kwivuza, kumbi nje mu kiriyo. Ibaza icyo kintu. Ibaze mu muhanda yararize, turaterura umwana, Byarambabaje. kubyakira. Ariko nyine ni okay, navuganye na mama, urumva yari yapfushije mama we. Urumva ni Rero nyogokuru wacu, ndaramukunda kandi niwe cyane. watureze. Watureze. Witambika, uri kudoba. Wowe jya utureba. Uri kumva? Uyu nguyu nawe ni umusazi. Mama yapfishije mama wiwe, njye nigaga externat. Neri nabakase umutwe. Urakumva, eh? Nabakase umutwe. Wadukase? Kubera iki? Sinzi ukuntu byacitse. Nyine reba muri telefone, niyo mpamvu uri kuvuga kunzu, ureba, ukumva kari agaciyemo. Mami niwe uri kuyiryoshya. Ni? Ubwo ndi kujya kubona ngo Cameraman hano njya. Cameraman abataka mama wiwe. Umva, Umva mu byo. Reka mwica mu ijambo, ariko mundeke mvuge. Okay. Iyi ni channel yanjye. Okay. Channel ni umuryango, channel ni iya buri muntu wese wifuza kujyaho. Gusa icyo gihe nahamagaye ku ishuri ryabo, nigaga mu wa kabiri segonderi, ndaga twagize ibyago, kandi nyine umuntu twapfushije ni nyogokuru wacu, kandi niwe watureze tukiri abana. Umva, kuko twarezwe na mama wenyine, yari single mother, urikumva, ajya ku kazi ki. Rero abantu badubaye hafi cyane ni nyogokuru na sogokuru ba mama. Rero bapfa, twahamagaye ku ishuri, dukubitana n'uko yari arwaye we, bamujya no kumuha agahuki, bibagiwe bandikaho ngo gushyingura. Abibonye aratungurwa kuko mwanditseho gutya, bahita bavuga ngo ni undi muntu twari dushaka Matrice wacu kohereza. Yahise anjijisha cyane. Ni undi muntu tugiye kohereza bagenzi ibyago, baba barasibye kurwara. Akimanuka ahantu rero mu rugo kwa ko bari bateye amatenti, Itente. Ababonye amatenti biramucanga, tumubwira byarangiye, ararira mu muhanda, twaterura. So njye niki cyambujije mu bwana? Cyaza ajya apfa byarambabaje, ariko impamvu nakomeye ni ukwera muzehe, kuko natekerezaga yuko anything nasara aho ngaho, ikintu cyose nakora, muzehe wanjye ari bubibone, nyine nawe akiheba. Noneho urumva we yari umusaza. Rero ikintu cyose twajyaga gukora twabanzaga gutekereza kuri we na mama. Urabyibuka guhoza yarakubwiraga ngo bituma wituma muzehe yongera akarira, tuza, komera. Noneho mama yanatubwiraga ngo sindi mama wanyu, mama wanjye yapfuye, mushesheke bari Njye mu mwanya ndire, mu mwanya Aho ndire. Sinshaka kwibagirwa. Ibaze nari mbabaye, ariko ako kantu sinshaka kwibagirwa. Yarandebye ari sérieux, izuba reba isuku. Oya, ntaribi. Urumva, mama yarandebye, abarambwiye. Gusa ufite mama wawe, gusa ufite mama wawe, gusa ufite mama wawe ndagayi ngo rero ngo ngiye mama wanjye arapfuye, makanya ndibe. Ariko nyine yagiraga tutarira cyane, kuko yabonaga tutari bushoboye kubyakira bigoye. Umwana wanjye karira, uri kumva, uri kumva? Ariko nyine sha, nicyo kintu ubanza nanjye cyambabaje ndi umwana cyane. Oya, ndi kuvuga, apana kuvuga ngo twapfishije abantu. Tuvuge urugero, ari nk'akantu twapfaga iki, ndatekereza ko ubundi twararwanaga bitari ibya sérieux, ariko twarwanye rimwe, urabyibuka, turi kwa Kevin, nibwo twarwanye. Warankubise se ubwo ko wancira isebe? Ariko nawe warabinciye. Ntabwo yankubise. Ntabwo yari kwiburira. Ntabwo nagiraga inzara icyo gihe. Umva, yagiraga utwara tw'uduce. Nagiraga inzara zince, kandi we yagiraga inzara ndende. Ebwana, yaramfataga ahantu hose nkasigaranirwa aho, kubera kuntu ngewe buriya ntabwo nzi kurwana, ariko nagiraga akarimi. Akarimi Ariko niko nanjye mu gatumaga rugo bankubita. barankubise ubanza. Oya, ntabwo bakuze, ko twarabishe. Mama yabimenye bikurikira, ahita avuga, "Ni uku wangiriye umwana." Abonye mfite udusebe ahantu wari wancuna, ngo ni uku wangiriye umwana, ngo ntabwo bibaho nyine. Ariko ahita avuga, nzongera kumva nabo birirwa bamweretse ibisebe, baravuze ati: "Ibi ni ibiki? Mutangiye kurwana ibiki?" Tujya mu bihano. Iwacu baradukubitaga, ntabwo turi ba bana bakuzwe badakubitwa. Twagiraga amafuti kandi Arakubise. twarafashanyaga, tukabeshya. Noneho turi babiri twari addicted ku mafilme. Uribuka muzehe akajya atubwira ngo tujye kuryama, tukabyanga, tugacana televiziyo neza, tugakuramo amajwi, ukajya kumva inyuma uturutse umuntu, ukumva igiki. Hari umunsi noneho muzehe, twari dufite agashyitsi k'akana, muzehe wacu aradutuma utubuye twa radiyo, sinzi nimba mutuzi. Utubuye twa radiyo. Dutonye. Dutoya, twaga kujyayo twisha munsi y'igitanda. Munsi y'igitanda. Ah, yazamuye matora akajya akubitira ku gitanda gutya, noneho ugasanga igitanda cyakwishushanyijeho. Ariko amaze kudukubita, ikintu cyadutangaje, yaricaye aduha amata, ati: "Mumbabarire." Nyine ntabwo yajyaga arwana. Sinzi niba byaramucitse. Ni ubwa mbere yaradukubise. Ni ubwa mbere yaradukubise, amva akaduhoza nk'aho yakoze icyaha. Ubundi abantu badukubitaga ni basaza ba mama na mama. Na mama urumva yirirwaga mu rugo gake. Iyo yirirwaga mu rugo, babaga bamubwiye amakosa yose tumaze icyumweru noneho twari dufite ukuntu batubwira ngo tujye kuryama, tugaca mu idirishya, Mana yanjye! Umwana wacu Bari no stress. Ko mana, umwana wanjye ariko ari kwiga kugenda. Ari kwiga. Kugenda. Niyo mpamvu ari kugwa buri kanya. Akoze mana. Koga mana, umukobwa, koga umukobwa, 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 akumva. Mukinga aho ngaho, mukinga aho. Umukobwa wacu rero yakuze, yabaye inkumi. Mu kwa cyenda azuza umwaka. Guys, muri tari nzabatumire muri anniversaire, kuko tugomba gukora ikirori. Umwaka, chérie, umwaka. Igicecuru, umukecuru. Yashaje ako ko yaranyimiye. Sha, nawe wanga amahoro. Ubu ubonye Wicaye. yicaye atuje, ubonye ngo amunyake gusa, urashaka kwerekana ko ari uwawe ra? Wanjye nyine se namugiye ku gise turi kumwe. Ntabwo twari turi kumwe. Wowe waraje uhita ugenda, Neri. Njyewe Uyu mwana atinya kwa Numvishe muganga. abagore bataka, numva ubwawe. Yaraje asanga ndi kuri ka gatatu, kane gutyo, nta nubwo cyandaga cyane. Urumva abamama barabizi, iyo uri kuri kane, gatanu, biba bimeze gutyo. Ah, kabiri, gatatu, bimeze gutyo. We rero nibwo yaje ahita agenda kubera Uratareka mbwe, naraje, nagiyeyo. Numva abagore barimo bararira, chérie, umutima urarya, nkajya mbwira muganga, wajya ukareba ikibazo afite. Muganga akajya ambwira ngo ariko ari mu biki we? Urumva? Barabizi ukuntu nawe dusubiza. Ngo ari mu biki we? Rero mpita mvuga ntaza kuvuga nabi. No, ntago. Kanigembe ngiye. Iki? Cameraman mutihanganire. Cameraman ntabwo abimenyereye. Cameraman, nta kibazo wowe. Cameraman. Byahumye. Oya, we ntabwo uri kurebamo kubera izuba, ariko birasa neza. Cameraman we. Mwihangane guys, ariko umva, abantu bakamera bisaba kuba barabyigiye, none wacu Wacu. Iseka birajyamo. Nta n'ibyazi na do. Iya, ntabwo kubyiga. Wacu we, urasekeje. Ndababujije ubu ko nari kuzaguha akazi, urana nyikaguhaye witwara gutya. Cyangwa tukujyane ujye kubyiga. Kuvivimba. Uri kumva? Tubwire, ni ikihe kintu nyine, okay, wowe wenda warabyaye, uzi ukuntu nyine urubyaro rumera, uri kumva? Shu, ujya urebamo, sibyo? Meze neza. Mbwira ikintu, itandukaniro, uri kumva, riri hagati na mbere ukiri umukobwa n'ubu uri umumama. Ririmo ryinshi, akuma. Yego chérie. Ririmo cyane, uri kumva? Iyo wabyaye urakura, iyo wabyaye ufunguka mu mutwe, iyo wabyaye uba ufite inshingano, iyo wabyaye uba ufite ibintu byinshi biri mu nshingano Nk'ubu ngiye zawe. nshobora kuvuga ati ndajya ahantu ndatinda, ariko wowe uba uvuga ati Sinatinda. Kubera umwana. Nta nubwo uri ukuvuga ngo uhita uvuga ngo sinatinda kubera umwana, we bikuzamo mu maraso yawe, ukikanga: umwana wanjye ameze ate? Kajya kumureba. Ukaba urirukanse, ahantu hose waba uri uba utekereza umwana wawe. Niyo mpamvu Rana namubyaye, iyo ahantu hose mba ndimba mutekereza Rana gorana. Ibaza ariko umwana witwa Shami Princess Rana, uyu ni princess wacu, ni igikoma. Umuntu witwa Prince uri mu myaka nk'iyi, Yamuhaye ageze mu izina. mugeni. Uyu ni igikoma. Yamuhaye izina. Uyu mwana yavutse tumushaka pe, yavutse tumukeneye, ariko Mana yanjye. Ijagajaga sha. No, kurira. No. No, umuntu dusa ntabwo ajya arira, nanjye sinakuze ndira. Ariko ntabwo mungana, wowe wari muto. Eh? Njye nari muto, nicyo kintu gitangaje. Ariko mwarasare. Uri kumva, iyi turasa, ahubwo turasa ku buryo nk'iyo mupostinze kuri WhatsApp bahita bambwira: "Ese shu, uwo mwana ntabwo ari uwawe?" Noneho nkahita bavuga ati kubera ko ari jye nandikaho "my baby girl", "my love", "my love", mwah. Harya nari nkubwiye? Wagiye, warumbwiye ngo wagiye ngo muri Nagiye muri ikiganiro ndetse ndatumutanaho na Shemeke. Narabibonye. Aba yambaje ngo Shemeke ngo nyine ni iki kuri wowe? Hano barasurwa cyane, mbega imodoka we! Ni kiriya kigiye gucaho. Uri kumva, mba nyine Duturiye. Ex wawe, ex wawe, kugira aba ex bangahe? Oh, babaye nta mu ex. Yego, navuze kuri ex bro wiwe ari ex wawe, kandi ntabwo nabeshye. Ese Shemeke siko Ni tuziranye? ngombwa, ni ngombwa nyine tubivugire kuri kamera se. Nyine mbwira. Wowe wagira ngo kugira aba ex urigira bangahe? amata mami, wowe. Hmm? Usanga agira amata. Nsa nkagira amata. Eh. Ngira aba ex, ngira umu ex, ngira umu ex umwe. Ibibazo ko bihakanye abantu, aba ex bawe bose mbafite nimero, bose bareba nuza zanjye. Uzi ko ndi umumama ubu nubatse we, jya umbabarira. Ndetse kuba uri umumama na ex ugira? Ngira umwe nyine. Umuntu uzi ko nzaguha ino video ugasanga uri umu ex we, muri comment sharing usange muhita uvuga ati Wenda niwe Tujya dushyiramo niwe ndi agatima, kuvuga eh? uwo umwe. Niwe Nyine. ndi kuvuga wenda uwo nguwo ubibwira. Oya, bazashyiramo udutima menye ngo ni bangahe. Ego. Awe. Mbabarira. Eh? Koramo nanone, koramo n'icyo umukameramani wanjye yantengushye, byancanze kameramani, ariko pole pole bizagenda biza. Rero guys, mwamubonye sister wanjye. Abantu bajyaga bibaza ngo uriya mwana ni uwa Neri, uriya mwana, ibintu byinshi, uriya mwana ni uwa sister. Hajemo. Uri kumva? Uriya mwana ni uwa sister, uri kumva? Rero umwana si uwanjye gusa, umwana aba ari uwanjye, umwana mbere ya nyina wabo aba ari umwana wanjye. Ni nk'aho ari uwawe. Kandi uriya mwana ubu ngubu kuva ntarabyara uwanjye, iriya niyo mfura yanjye, ariko anytime. Ah, wow. Ah, wow iki? Ibyo uvuze. Njyewe nka nyuma y'imyaka 10. Yeah, ibaze ko ahise abihindura. Oya. Imana nibishaka nta kintu, nta kitazashoboka vuba cyane. Nta kibazo ushobora kumbaza. Ni icyo nashaka kubaza n'ubundi. Icyo njye nzabyarira? Oya, igihe wenda uri tayari kuzabyara. Yewe muri uyu mwaka nabibyara. Uyu Mwandi mwaka? Tayari. Uhora uri Mfite marraine, mfite ahantu nzakorera ubukwe, mfite abantu bazanyambarira, mfite abazanahira Uba wumva ubukwe. uzabyara Ikintu abana mbura bangahe? ni umugabo. Batatu. Batatu uzakuriza mu mama nawe yabyaye abana batatu. Yabyaye abana batatu, dufite Ariko turatandukanye, njye mba numva nzabyara babiri. Uzabyara undi noneho urabyemeye? Ariko kera, nyuma y'imyaka Wapi, basi ibiri. Oya, ugomba Itanu. kubakurikiza ukabarera rimwe, sibyo? Mbabarira, korera ko bivuna. Guys, rero mwakoze kubana natwe, mwakoze kwicara mukatwumva. N'ubutaha muzagaruke kuri channel yanjye Nelly Official, nzabazanana mu manjye noneho tubabwire tea, tubahe tea y'ukuntu, okay, ntabwo tubibabwiye neza ukuntu twakuze, ariko twakuze tuba kwa sogokuru na nyogokuru, twize ku bigo byinshi, turi mu bantu bize ku bigo byinshi muri Byinshi. primaire. Njye nize ku Ntwari, nize kuri Anatracome, niga ku Kinunga, Kigali. Niga ka Kigali, inshuti yanjye. Secondaire ariko nize kuri biki, nize Sevensa, niga na Joke na St Francis. Rero guys, mwakoze kubana natwe ku gacano kanjye, muzagaruke kandi ndabibutsa Tuzagarukana na mama tubivuga neza. Tubivuga Uburyo neza. mama yadutimburaga. N'uburyo ki yatureze twari abana batonya. Okay, ntarasoza, ni ikihe kintu ukunda kurya? Njyewe nkunda inkoko. Ni ikihe kintu ngiye nkunda kurya? Wowe ukunda ifiriti. Ikindi, kunywa? Kunywa sinuza se jus, si nka juice ukunda? Ntabwo no mu nzoga. Uri kumva ngewe ikintu ukunda inkoko. Uzi ko reka nkubwire, kubera ko wowe udatoranya cyane, rero umbajije ngo ikintu cyaza nzi ukunda ifi, inkoko, ukumva, ariko ntiwambabwira ukunda umuceri, ukunda ifiriti, ukunda igitoki, ni iki ukunda cyane muri ibi? Ubundi ngewe byose ratana. Niyo mpamvu bigoranye kubuza ikintu akunda. Ariko Ntabwo nkanjye ubuzima byakugora. Bwanjye Wowe ni ifiriti. yikundira ifiriti. Niyo Umva, no mpamvu mu rugo- ungana gutya. Na okay, no mu rugo batekaga ifiriti ye kubera yanze kurya ibyo abandi turi kurya nyine, yitetesha. Ntabwo Nari njye ndya bucura, chérie. ibirayi, Nari ntabwo bucura. ndya. That was my Uyu time. noneho Guteta. akunda gutoranya ibintu byose, arya ibintu byinshi, ibintu atarya nibyo byinshi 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 byinshi. Ariko nta kintu buretse inzoga, nta kintu nawe. Amaji, amata, byose yoramo. Noneho amata. Ahubwo ngwino nguhe amata. Ah, dore noneho hano wagira ngo barakamisha, ntihajya habura amata. Guys, rero mwakoze kubana natwe. Bye, ciao ciao, ndabakunda. Kora. Kanda amashuri.